nongeye kubasuza mwe mwese mukomeje gukurikirana Urusaro TV. Urusaro TV ni sheni ushobora gukurikirana wibereye mu Rwanda, Afrika, Amerika, Aziya ndetse n'Uburayi. Urusaro TV ni sheni ushobora gukurikirana ku mbuga zitandukanye nka TikTok, Instagram ndetse na Facebook. Urusaro TV ni sheni igiye kujibagezaho amakuru atandukanye, filimi ndetse n'ibindi bitandukanye. Uyu munsi tugiye kuvuga ku muhanzi The Ben. The Ben ni umuhanzi wavuzwe cyane mu gihugu cy'u Rwanda, ni umuhanzi w'icyamamare. Uyu munsi yagarukise asaba Bruce Melody imbabazi kubw'indirimbo bari bagiye gukorana bikarangira itabayeho. Bruce Melody yasubije The Ben uherutse kumusaba imbabazi kubw'indirimbo bashatse gukorana bikarangira itabayeho, amwibutsa ko akwiye gushyira imbaraga mu kazi bityo ntabe yaterwa ishema no kuvuga ko yahaye umwanya imikino mbere y'akazi. Bruce Melody yagarutse avuga ati, rimwe na rimwe hari igihe mvuga ibintu byabaye abantu bakagira ngo ndabeshya, buriya bintu yavuze ntabwo yibeshye. 70% yantumyeho abantu be rimwe na rimwe nawe aranyivugishiriza. Buriya rero sinjya mbiha agaciro cyane cyane nk'umuntu mukuru ntabwo muruta, ariko ntekereza ko imikino burya iza mbere y'imirimo. Mu minsi ishize ubwo The Ben yagiranaga ikiganiro n'abanyamakuru ya asaba imbabazi Bruce Melody, ahamya ko atigeze amusuzugura, ahubwo The Ben yagarutse agira ati, biragoye kuba wahamagara umuntu ukamujujubya. Nahuye na Bruce Melody mu mwaka 2017 azanywe n'inshuti yanjye yitwaga Omar. Omar yari amaze iminsi ambwira ko Bruce Melody anshaka kugira ngo mugire inama. Niba naramuhamagaye nkigira mu byanjye ambabarire, njye sinigeze musuzugura habe na gatoya. Ibyo byose byagiye hanze nyuma y'inkuru yo kuwa kane werurwe 2024 ubwe Medi Betty yari amaze guhishura ko The Ben na Bruce Melody bashatse gukora indirimbo bikarangira itabayo. Yavuze ko mu gihe we na Bruce Melody bari muri studio bayikora, The Ben na Suzu Al Pacino bari mu ruganiriro bakina PlayStation. Ibyo byatumye Bruce Melody ahita ko ahaguruka asohokamo indirimbo itarangiye. Komeza kunegerwa n'ibiganiro by'Urusaro TV, ukora subscribe, share, like and comment.